yambwiye ngo reka duswerane ndani ndavuga ati toka sitani icyo kintu nicyo nakoze nzi ko ari ikintu Imana yanga nicyo cyaha kibaho ku isi Imana yanga ndani ndavuga ati reka nibwo nyine yafashe ahita mfata intoki arazivuna papa hari azivunye nibwo nahise nikubita hasi nikubise hasi ankuyemo ikabutura arangije papa rero oya yari ari hanze nibwo nyine navugije indunda bati papa yamfashe ku ngufu yinjiye afite umujinya mwinshi cyane iryinyo yarihekenye ku rindi araza arambwira ati urongera kuvuga ahita ngiye kumuhonga ndahita nkutemagura ndangije nyine ankuramo ikabutura arangije nyine aransambanya uwo muhungu papa areba arangije ahita asohoka kandi yari afite urufunguzo papa yarasohotse arabakingirana arangije nyine aragenda umusaza wanjye yari afite urufunguzo arangije kunsambanya nyine arambwira ati ngo ngaha mba kandi nyine yasi we asohoka aragenda umva nararize agahinda karanyica aho nicaye hose ugasanga ndigunze nyine narabuze aho njya mbese yabikoze rimwe se cyangwa ahoraga bigukora nyine yabikoze nk'inshuro 3 yageze arabigira nk'akamenyero na papa wabizi yes okay reka nangire nkusuhuza abakoze subscribe nawe turabikora icyo gihe nako kanya mushimira ubudahwema mukomeza kutwereka 5 kuri 5 nimba umeze neza shimira Imana nawe utameze neza reka nkubwire ngo ejo nawe bizagenda neza izero witeka gusa waba uherereye hose amajyepfo amajyaruguru burengerazuba iburasirazuba no mu mujyi rwagati abaherereye mu mpande zose z'isi Amerika Canada China aho waba uri hose wumva ikinyarwanda ndagusuhuje ndanagushimira ko udahwema kutwereka ko turi kumwe 5 kuri 5 uyu munsi ndi kumwe n'umwana w'umukobwa na sinzi uko ndi bumubabwire ariko afite araremerewe cyane ku mutima abafite icyo bamufasha mugira icyo mukora namwe murabizi ubuzima ntabwo bworoshye tangira ubwira kurikira Free Media Rwanda tangira ubibwira nitwa Benita abandi umwana wavukiye Nyamata wahuye n'ubuzima bubi cyane Nyamata agana Nyamata ahitwa Batima ntago mazi Benita irindi umukundwa Benita amakuru akavura kameze nawe rubyutse mu gitondo avuga ikuze duhe ubuhamya bwawe unake ubufasha abanyarwanda bunaje nabyiyemeje ngiye kubutanga ariko rero wambwiye ngo nta kintu uzabivugaho cyane nabibitse wari ubibitse igihe kinini Benita muze usanzwe umeze meze neza ndashima Imana urashima Imana okay Benita ufite ikihe kibazo ngiye mfite ikibazo cy'ukuntu ababyeyi bamfashe nabi ariko ntabwo ari bose papa wawe yagufashe nabi bamfashe nabi bagufashe nabi gute duhe byatangiye gute byagenze papa nyiri mutoya yajyaga nkubita cyane akambaza ati ubundi we dupfana iki nkunga ati dupfana yuko wambyaye kandi nyine namahe arambwira ati guhera uyu munsi umenye ko narishe iyi nyine nkura nakuze nyine mfite ikibazo mvuga ati se papa wanjye ni uwuhe ese kanyihakanye biragenda uti naje kubibaza mama arambwira ati uriya niwe papa wawe ndangije ndambwira ati se ko yavuze ati ntabwo ari papa uwundi ni uwuhe ati ubwo hari impamvu nyine yabivuze papa wawe se nihe mpamvu agenderaga avuga ngo ntabwo uri umwana we ubwo nyine bitewe n'ukuntu ajya mu bagore benshi abagore bavuga ati abana uzabikureho nta n'ikintu bazakumarira njye niko naketse papa we ni umuntu ubwo tuvuge ko asambana cyane ni indaya nta mugabo w'indaya ubaho nawe kandi ni ukuri ko Imana njye n'ibyo nabonaga arakabije wabibonaga gute byagenze gute tubwire imuvune muzinzi kuko nyine papa iyo yajyaga mu kabari yaranjyanaga ungana gute
Shana mfite imyaka mike nk'icumi, 12 mu 8 gutyo. Akanjyana mu kabari, akangurira inzoga. Uri umwana? Nanywa inzoga nyiri umwana muto. Na n'ubu se? Oya, ubu nazivuyeho. Nose ko nazinywaga ku gahato. Yarabigukubitiraga guzinywa. None se izo nzoga yakuguraga yabaga ari yo rasiyo, yabaga ari hape nyine kuko yanjyanaga mu kabari, nyine akabura nk'icyama ku mafanta cyangwa ji. Akambwira ati fata inzoga, fate na burusheti hariya. Akabinsigaho nyine, akabwira nk'umuntu uri gucuruza mu kabari, akavuga ati ndebe wa mwana. Akabigusigaho akajya hehe? Nyine yabaga agiye kwa abagore, hari nk'umugore bapanze, urabona nyine mu kabari habamo amarojo cyane. Nyine bagahura, nanjye nkicara, ijyaze nyine nanjye tukabaye bwo dutahira. Mu kigo cyo bw'abandi babyeyi basiga abana ku baturanyi, we yaranjyana. We yagusigaga ku kabari? Ntabwo yari kunsiga no mu rugo, kuko nenzi amabanga ye menshi cyane. None se icyo gihe mama wawe yari ari he? Mama nyine yabaga asigaye mu rugo, cyangwa yenda ariko kenshi yabikoraga yaragiye mu ntara. Yagiye mu ntara nabwo nyine ari ukugenda muhunze. None se mama wawe yabaga agiye mu ntara ahunze papa? Yamuhunze. Uze papa wawe yakubitaga mama wawe? Yamukubitaga cyane cyane, ariko mva n'ibiti birimo amahwa. Ibiti birimo amahwa? Cyane pe, akabimukubita, igihe yamukubitaga yambaye n'ubusa. Akamukubita amushinja iki? Nyine nyine iyo umugabo avuye mu bagore, kumva nyine abagore baba bamushutse, iki n'iki umugore wawe ameze uko, nyine yazaga ahuragwa, ntabwo twari tuzi ngo ni ibiki. Reka reka. None se byaje kurangira gute mama wawe wari hehe? Nyine byarangiye njye nagiye, nabonye ubuzima ntawe ushobora, kuko papa yigeze no kuduta. Abatagiye hehe? Ntabwo tubizi, ariko banza ye yashatse umugore, yadutaye icyo gihe niga mu wa 6. Noneho mukuru wanjye tubona ubuzima tutabushobora, yasize ibintu byose abigurishije, tubona ubuzima tutabishobora, nyine tuhita tuva mu ishuri. Agurishije ibyo bintu yahise ajya he? Yahise agenda nyine, nimba yashatse umugore ntabwo tubizi. Nyuma nyine twabonye nyine tutabishobora, njye nahise ngenda njya kwa mubya wanjye Kimisagara. Namazeyo nk'amezi 3, ndangije ngarutse nyine nsanga mukuru wanjye nawe yaragiye, nsanga mama nawe hari papa. Papa wawe abana nande yahabaga nande? Nyine yabanaga n'abahungu be yabyaye ku ruhande. Ufite abana bangahe? Mfite nyine abana 2 b'abahungu yabyaye ku ruhande natwe. Nose abo bana bemeraga ko muri bashiki be cyangwa nabo barabakandamiza? Nyine nabo nyine ukuntu badufataga, nyine njye na mukuru wanjye twari twarihebye, kuko ukuntu badufataga nyine ni ukurenzaho. Kuko babafataga gute? Nose nimbe umuntu hari igihe papa babaga batetse, kandi nyine ni twebwe batoya twari duhari. Yangize papa akavuga ati mujye mubaha ibiryo bikeya, bakaduha ibiryo bikeya. Papa yenda yagiye, basaza banjye baba bagiye gukina nk'umupira, njye na mukuru wanjye kugira ngo mukuru wanjye hari agateje kari mu rugo, agafata tukurira, kubera isafuriya bayimanikaga hejuru, tukurira, twarangiza nkafata intebe nkayegeka ku yindi, akurira akamanura isafuriya akayishyira ku rutugu rwanjye, twangiza tukayishyira hasi tukarura ku isahane. Ubwo nyine twabaga twariye tutahaze, twangiza tugashyira ku isahane tugafata, kugira ngo batamenya ko ari natwe twakozemo, tugafata ibiryo tukajomba n'intoki, twarangiza tukahita dupfundura, nyine tugasigaho akanya gatoya, tukongera tukabimanika kugira ngo baze kugira ngo ni imbeba zabirira. Abo basaza bawe nyine bimwe mwari mubanye gute? Nyine njye musaza wanjye twajyaga kuragira ihene n'inka, akajya ambwira nyine, akabona nk'agahuru keza, kambwira ngo Ben ngo hetse tukamanana. Kumanana ni gute? Ntago mbizi. Kandi reka tumanane, nkavuga ati se ni ibiki? Mva ngo reka tumanane, nyine nkabona ashatse kunkubita hasi. Icyo gihe nyine nari nzi kurwana cyane,
ndangije mfata inkoni ndamukubita turacanga bya bindi by'abashumba ndamukubita inkoni nyine yo mu ntege nyine aravunika nibwo yandetse nyuma nyine papa yari ahari nanjye mpari n'uwo musaza wanjye mama ntabwo yari ahari na mukuru wanjye ntabwo yari ahari nyine bari bari hanze njye ndi mu nzu sinzi ibintu bari bari kuganira hanze nibwo nabonye umusaza wanjye aje aravuga ati harya wanze ko tumanana ndavuga ati se kumanana ni ibiki ngo warabyanze noneho nyine ngiye kubivuga nk'uko yabimbwiye yambwiye ngo reka duswerane ndani ndavuga ati toka sitani icyo kintu nicyo nakoze nzi ko ari ikintu Imana yanga nicyo cyaha kibaho ku isi Imana yanga ndani ndavuga ati reka nibwo nyine yafashe ahita amufata intoki arazivuna papa ahari azivunye nibwo nahise nikubita hasi nikubise hasi ankuyemo ikabutura arangije papa reba oya yari ari hanze nibwo nyine navugije indunda bati papa yamfashe ku ngufu yinjiye afite umujinya mwinshi cyane iryinyo yarihekenye ku rindi araza arambwira ati urongera kuvuga ahita ngiye kumuhonga ndahita nkutemagura ndangije nyine ankuramo ikabutura arangije nyine aransambanya uwo muhungu papa wareba areba arangije ahita asohoka kandi yari afite urufunguzo papa yarasohotse arakinga arabakingirana arangije nyine aragenda umusaza wanjye yari afite urufunguzo arangije kunsambanya nyine arambwira ati ngo ngaha mba kandi nyine yasi we asohoka aragenda umva nararize agahinda karanyica aho nicaye hose ugasanga ndigunze nyine narabuze aho njya mbese yabikoze rimwe se cyangwa ahoraga bigukora nyine yabikoze nk'inshuro 3 yageze arabigira nk'akamenyero na papa wabizi abizi kandi baza tuzibeshya ubivuga urabona Bugesera ni ahantu nyine haba ibiyaga byinshi cyane bambwira tuzabivuga tuzaguta mwa kiriya kiyaga reka ndabona ugiye no kurira ihangane nyine bibaho ni ihohoterwa abana benshi barahohoterwa ariko bakabura uko ubutabera bitewe wenda n'ababyeyi ubu ngubu